Kera habaye umugabo ahaguruka n'umwana we barongoye indogobe yabo bajya kuyigurisha. Mu nzira bagenda baca ku bakobwa bavomaga, babaha urw'amenyo bati: "Mbega bano bagabo, indogobe ibari imbere iridegembya, banze kuyijyaho ngo ibaheke." Nyamugabo abyumvise agira umuhungu we arayimwuriza iramuheka. Abisunitse baca ku bakambwe bicaye ku nzira. Umukambwe umwe aravuga ati: "Dore iryavuzwe riratashye, nta musore ucyubaha umukambwe. Reka nawe musore yihekewe n'indogobe, naho ingirwa se arahata inzira ibirenge." Nyamugabo aritaye mu gutwi, umwana ayimuhubuzaho ayicaraho, barashogoshera. Nyuma bongera guhura n'abandi bantu, baramubwira bati: "Shyuu, cyo mubyeyi gito, usiga umwana wawe inyuma kandi uruzi ananiwe asigaye agenza inyuma y'ibirenge, atabasha gutera intambwe nk'indogobe yawe." Nyamugabo ntiyumvise atyo, yuriza umuhungu we amwicaza inyuma ye ku ndogobe. Abagiye gusingira umusozi baganagaho, bahura n'umuntu arababaza ati: "Ese iyo ndogobe ni iyanyu?" Bati: "Ni iyacu." Nawe ati: "Jye nagira ngo ni inyibano, irapfuye rero ntigishobora kubaheka mwembi, hasigayeho kuyiheka rimwe." Nyamugabo ati: "Reka tugerageze." Bayiboha amaboko n'amaguru, bayikubita ku maboko, baraheka. Ngo bagere ku mugezi, abo bahasanze inkwenene bayivaho, barakokereza baseka. Indogobe uko yakumvise urusaku ishya ubwoba, irashya imigeri, ihubuka mu maboko no mu mugezi ngo dumburi, imirankeri rwahwera. Nyamugabo n'umuhungu we basubira imuhira bimyiza imoso, bagenda babwirana bati: "Twishinze ibyo abantu bagumya kutubwira, none dore itungo ryacu rirabizize, twabaye ba bwenge buke."